Yes, reka twongere tubahe ikaze kuri DJ Muswa 250. Mwese mwakoze subscribe, Imana ikomeze ibahe umugisha. Ako kandi nawe niba ari ubwa mbere wageze wawe ukabona tubana umunsi ku wundi. Kora muri kubibona ndi hano imbere yanjye, ndi kuhabona umujene ufite ubwanwa bubiri. Mwana, banyita Rasita, wigomeza kuvuga umujene kandi uri inshuti yanjye. Eh, bakwita Rasta se? Eh. Oya, ko nta dread se? Dread bani bazikuye, nashidutse imbeba yaziriye ndyamye. Baziriye uryamye? Mm. Nese rata, okay, hari abantu benshi bakubonye hano kuri DJ Muswa 250, ari ubwa mbere bakubonye se, watangiye wibwira se? Eh, ya, njye nitwa ku mazina y'ababyeyi se ariho mbanza Muswa. Eh, bitwaye iki se? Oya. Mm. Ntabwo byakunda. Eh. Mani nanjye mba ngomba kuvuga hit. Ngaha ntacyo ubwiye iryo wowe. Ni Rasita, nta rindi nyine. Ni Rasta zari. Eh, mvuze iry'ababyeyi nawe urabyumva. Aha. Kereka uri umusaza. Ariko tuzi ko ngo abarasta ngo babiciye bigacika mu bakobwa. Bana nabirenze. Abirenze.